Uramutwereka, numubona ni byiza, hanyuma nurangiza utubwire, tukwereke n'abandi bakobwa batanu umuhitiremo. Uyu muntu uramuzi? Eh. Bamwita nde? Gasuku, Gasuku umusitari. Ehe, Gasuku muzi hica ubundi? Gasuku uburyo areshya n'inda ye, biragoye ko wamucuzinga. Yamubaye nka data, bivuze ngo se nta mugore azabona? Udukomedi twose akina ubona kabisa nyine aracyari down, aracyakeneye inspiration. Ubwo se abonye umugore noneho ntibyagenda neza kurushaho? Eh? Ubwo abonye Gasuku. umugore. Ubwo se azanye ibandi nkawe? Eh, hoya. Ubwo n'amazi n'umuriro byaba bihuye. Aha, hanyuma rero tugiye kumuhitiramo, ugiye kumufasha guhitamo. Okay. Ubundi nawe agira ubwo njyewe mba mbona Gasuku afite amafaranga, yirirwa Amerika rwose, ahantu hose agenda agaruka agaruka, afite amafaranga, afite buri kimwe. Rero mba mbona ikintu cy'umugore ari cyo kintu noneho ubu ngubu gisigaye. Hanyuma nk'abafana be tugiye kumufasha guhitamo. Are you ready? Tumufashe? Yes. Aha, Gasuku, Gasuku, tugiye guhera hano ku mukobwa wa mbere. Uyu mukobwa uramuzi? Eh. Bamwita nde? DJ Briana. DJ Brian. Yes. Hanyuma DJ Brian, ubona yaba madamu w'inzozi nziza za Gasuku bamuhitiramo? Eh, DJ Briana na Gasuku aba bagiye gushya nyine kabisa, baba bagiye kwicana. Gute se? Eh, Gasuku urabyumva nawe. Okay, sinzi wenda sinabihamya neza, ariko utuganiro twinshi abantu bagenda bahurizaho, Gasuku nyine ntabwo bamuvuga neza, n'abavuga ko ari umutinganyi, ariko nyine kabisa ubwo ngubwo ahuye na DJ Brian, kandi DJ Brian nawe ni hejuru cyane, ubwo urabyumva urwo rugo rwaba rumeze gute? Hanyuma se DJ Brian ni igihe cy'umunenga nicyo cyonyine? DJ Brian DJ njye mbona ari Brian umukobwa ikintu mwiza. mbona murenga bya hatari, ibiganiro byose akora nyine uba ubona atari ibintu byateza imbere igihugu. Ni ibintu byo kuryoshya, byo gutwika abajene gutyo, ariko future ntabwo byakunda. Ngo bivuze ngo DJ Brian na Gasuku ntabwo bya kabisa, ntabwo impossible. byahuza. Ntabwo byavamo. Gasuku si bundi ubona yakemura DJ Brian? Gasuku. DJ Brian yanamukoma. DJ Brian yakoma Gasuku? Eh, ku bintu Yabaye byose. nka data. DJ Brian azi kubyina, DJ Brian DJ neza, DJ Brian man kabisa ni umuntu w'umusitari man, ubuzima bwe bwose arabworoshya tu. Ariko Gasuku ashyiramo by force, arabiremereza cyane, Abiremereza se gute kandi mwana? Gasuku man mba mbona ibintu byose, imitoma ye ntabwo yafata DJ Brian. Ubona atari romantique Gasuku? Hafi kabisa. Gasuku ntabwo ari romantique? Ah, ntabwo yakujyana santima, hafi. Ngo ntabwo yakujyana hehe? Ahandi ikintu. Wachini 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 wachini. Oh. Aja aja aja. Hanyuma uyu nguyu bamwita nde? Uramuzi? Eh, bamwita Shadiyo Shadivo. Shadibu Shadia, uramuzi? Eh, umwana ararenze. Uriya mwana Arenze. yafashe state man, uriya mwana yafashe state, uriya mwana arazwi, arakunzwe, nubwo nyine hasi ba bandi n'ubundi batabura kumuvuga, ariko kabisa Shadi yarabazamuye man, abantu benshi. Hanyuma yatumye Shadi abakobwa biyaminiye nabo barazamuka, ubona ko kabisa nyine kabisa barimo. Hanyuma se Shadia na Gasuku ubona batavamo couple nziza? Ntabwo Shadia na Shadibu Gasuku. Wamushimira Ariko Gasuku? Shadibu nubwo akunda kwinywera udusiminofu, ko hari akabari ejo bundi nagiyemo duhuriramo kabisa, ariko Shadia man aba ameze neza tu, ameze neza, arasabana, iyo yishimye kabisa ntabwo wamenya ko ari shashi. Bivuze ngo Shadibu we na Gasuku bahuza nyine, ubona ugendeye ku Wenda, mico ya Gasuku, ugendeye na n'iya Shadibu Shadibu bahuza, kuko bahuza. Shadibu yarira Gasuku nk'agapeti, kuko amurusha nyine kabisa mu knowledge. Ngwiki? So Uvuze ngo Gasuku? Gasuku kabisa nyine ntuze Shadibu yamurera shashi. Bivuze ngo Shadibu, bivuge neza, Shadibu yarera Gasuku? Yarera Gasuku koko si ubwo ngubwo urabyumva, niba Gasuku n'ubundi ubona intambwe yo gutera ku hahandi icini bidakunda, ubwo urumva Shadibu atakihangana akamurira nyine. Mbese naho ngaho bivuze ngo ni weho umukobwa washimira Gasuku ni Shadibu? So. Bibabwire rero aho bari babone kino kiganiro. Mbabwire impamvu namushimira Shadibu. Baka nyine Shadibu yamutanze nyine kabisa kwamamara, icyo ni icya mbere, yamutanze kuba umusitari. Shadibu arazwi ahantu yagiye henshi akora ibitaramo, akora uturimo twinshi tugiye dutandukanye, sibyo? Nyine ahantu aho ariho hose kabisa ararwana kandi akahakora ibiceri, sibyo? Ariko Gasuku nyine ni icyana cyo mu biceri, cyo cyavutse ari icyana cyo mu biceri, cyahawe n'ubundi ni uguterera inyoni pa pa pa. Okay. Hanyuma uyu nguyu umudamu w'inzozi za Gasuku abona ari Shadibo. Ese wowe dukurikiye hano ku Muranga Family TV niko ubibona? Sha, ntibabihuze kabisa. Nabo baze kuza gushyira ahantu muri comment kabisa, baze kuza kubamera nimero yanjye inbox, baze kuza kumvugisha. Hanyuma wakoze cyane, reka tugushimire. Sa, thank you. Sawa, nawe urakoze. Hano mba mfite umusore. Ego. Ndamukwereka, namara kumukwereka ukambwira nimba umuzi, hanyuma waba umuzi waba umuzi nkakubaza, waba utamuzi nkagusobanurira, hanyuma nkakwereka amafoto y'abakobwa wowe umuhitiyemo, hanyuma tukazashaka uburyo tubahuza. Ngende umuranga team. Yes. Hanyuma uyu muntu kanze manze nkwereke umuntu, uyu muntu uramuzi? Uwo muntu ndamuzi. Yitwa nde? Yitwa Gasuku. Gasuku wa Mpango? Yes. Gasuku wa Mpango muziho iki? Muziho kuba akora, akunda kuba ari kuri social media, atukana, avuga ibintu byinshi, atera abantu comment. Nibyo ngibyo muziho n'utundi tuntu twinshi. Ni ibyo bintu muziho? Yamaye nka data ko muzi ku tuntu tutari twiza ra. Ntago Ubu ngubu uramuhitiramo? Nta mico myiza mubona kuri social media, aba ari comment batera ku bandi bahanzi, ku bindi byamamare. Ese urumva wowe waba icyamamare? Nanjye mu nzozi zanjye mba numva nazaba icyamamare, nkaba nka Sabi. Ukaba nka Dr. Nsabi, niwe role model wawe? Sabi niwe muntu nemera muri comedy. Hanyuma se wowe ufite impano wumva yatuma uba umusitari? Nzi impano mfite niyo kuvuga ibintu ndi sérieux. Vuga uri sérieux noneho, ku buryo nari buseke n'abantu badugura hano ku Muranga Family TV ntibaseke. Kuba navuga ibintu ndi sérieux, kuba nyine. Okay, ndi umugore. Naraye mu kabari. Ndatashye, kandi urumva ko ni amahano nakoze. Ndatashye nga noneho mbwira uri sérieux, noneho ngeze mu rugo nkushinzeho, ndavuze ngo: "Wa mugabo we, ntukazajya umbuza kujya mu kabari." Ngo ye? Ntukambuza kujya mu kabari. Izi saha n'isaha kitaha mu rugo rwanjye, nta warashatse cyangwa naragushatse? Twarashakanye. Reka reka, njye naragushatse, ntabwo washatse. Gute se? Gute? Njye nagukuye iwanyu, ntabwo wankuye iwacu. Wankuye iwacu se wowe nta wanyu wagiraga, we ko wahavuye? Bivuze ngo twese ni kimwe kimwe, wavuye iwanyu nanjye mva mu rugo. Ntabwo wowe ugomba kwifata ugataha izi sange, nkagera mu rugo ugasanga natetse, nagaburiye abana, nogeje abana, nabasasiye, nabateguriye kuryama. Izo nshingano ni izawe, si izanjye. None ntabwo birirwa badutoza uburinganire mu rugo? Ubwo si uburinganire. Kuba uburinganire ni ugufatikanya, ntabwo ari ukuvuga ngo urarekera umugore imirimo, umugabo imirimo. Twese se urumva nanjye ariko nari mvuye mu kazi, ndagenda ndaruhuka. None se njye nzajya nkora iminsi yose naruhuka? Oya, akazi, uva mu kazi ugataha, ukajya mu rugo, ukamenya abana ko bakarabye, baryamye, bariye. N'ikimenyi nimenyi ntabwo uri kundeba mu maso. Ntabwo kuva mu kazi ari uguhita ujya mu kabari. Oya, urabeshya, kuko n'ikimenyi ntabwo uri kundeba mu maso. Ntabwo izi nshingano baguhaye njya kugushaka, ntabwo inshingano wambwiye uzajya ukora arizo gutaha ujya mu kabari. Ugomba gutaha ujya mu rugo, ukamenya abana, ukamenya niba nanjye ubwanjye nariye. Hanyuma murabona ko ya mana ayifite, uyu muhungu wacu ya mana ayifite yo kuvuga ari sérieux. Anyway, iyo mana urayifite, hanyuma tugomba kuzayiteza imbere. Uri tayari? Ndi tayari. Nawe iminsi iri imbere kuzajya bakuvuga gutya nk'icyamamare. Hanyuma Gasuku, tugiye kukwereka abakobwa, nurangiza uwo umushimira ubona babana neza mu rugo, akaba yagira amasaziro meza, uramutubwira. Hanyuma uyu mukobwa uramuzi? Uwo mukobwa ntabwo muzi. Uyu bamwita Mutesi Jolly. Mutesi Jolly. Ntabwo muzi, ariko se urebeye ku mafoto urabona bimeze gute? Cyane, ndebeye ku mafoto ndabona batashobokana rwose. Kubera iki? Kubera yuko Gasuku ahora ari busy cyane, ari mu bintu bya social media, ari mu kazi. N'uyu nguyu Mutesi Jolly nibyo nawe, waba usanga ari busy cyane, ari mu miguruko. Mutesi Jolly tubwiye ko utamuzi. Ntabwo bahuza muzi. Umurebye ku ifoto urabona ameze nk'umukobwa we? Murebye ku ifoto ndabona ari umukobwa mwiza pe, ni mwiza. Reka uyu mukobwa amaze mukubwire rero, utagira ibindi bintu byinshi uvuga. Uyu mukobwa niwe mukobwa wa mbere mu Rwanda bihagazeho. Niwe muntu wa mbere numvise utamuzi. Ni umunyamafaranga, afite ubwenge bw'ubwiza, afite ubwenge bwo mu mutwe, ndetse yabaye na Miss w'u Rwanda. Ahagarariye igihugu cyacu n'ubu ngubu, kandi akomeza gufasha urubyiruko. Ni na role model wabo, abakobwa benshi bamureberaho. Ahubwo n'abandi bakobwa bari kutureba, niba role model wawe atari Mutesi Jolly yambamba, Rwose ni umu role model ntabwo ari mwiza role model ukora wanjye. cyane. Hanyuma reka dukomeze turebe noneho kuwo uzi. Uyu mukobwa uramuzi? Ah, uwo mukobwa. Ndamubona, ndamukurikira cyane. Nawe ukunda akazi ko kubyina? Yego, akunda ni byo kubyina cyane. Bamwita nde rero? Izina rye ntabwo ndi kuryibuka neza, ariko ndamuzi. Bamwita Divine. Ese urabona Divine? Divine, nari namwibagiwe. Yitwa Divine. Urabona rero yaba madamu y'inzozi nziza za Gasuku, urabona Oya. Gasuku bahuza? Ntabwo baberanye rwose. Kubera iki bataberanye kandi? Impamvu bataberanye, uyu nguyu ni umusazi. Yamaye. Akunda ibintu byo kubyina, akunda ibintu by'ama social media. Ntabwo Gasuku bajya bahurira kuri social media muvuga nabi, amusesenguraho byinshi, ngo bazahuze. Ubwo si ubwo urumva yakitukira umugore? Reka, ariko ibyo byo ntabwo byaba. Gasuku ndamuzi, yamutuka. Yamaye, Gasuku ubona yakitukira umugore? Njya mubona ukuntu ateye, yamutuka, yamuvuga, yavuga n'ibyo baraye bakora byose. Yewe, ubwo si ubwo Gasuku ushatse kuvuga ko agira amagambo? Agira amagambo menshi, ni umugabo ugira amagambo menshi. Njya mubona kuri social media hose, agira amagambo menshi. Bivuze ngo Divine na Gasuku wapi, ntabwo bahuza. Ntabwo bahuza. Hanyuma se uyu mukobwa uramuzi? Aya, uwo ntabwo muziho byinshi. Uyu ntabwo umuzi byinshi, bamwita DJ Flix. DJ Flix se ubona we na Gasuku bahuza nta kibazo? Ngendeye ku mafoto yiwe, ndabona si kire yiwe to. Ntabwo ari kire ngo yiwe. Urabona? Atari kire yiwe. Urabona atari kire yiwe? Yego, Kubera iki se? Ntabwo baberanye. Urabona Gasuku na DJ Flix rwose batavamo couple nziza? Oya. Kubera iki? Ntabwo, kubera ko urebye, nubwo namuziho byinshi, urebye, murebye ku mafoto, ndabona bataberanye. Oh. Ntabwo bajyanye, yes. Mwakoze cyane. Hanyuma uyu nguyu we, mu bakobwa twamweretse, yabonye nta n'umwe waberana na Gasuku.